Gusa abakobwa b'iyi minsi bose ni gutya. Umva man bro, njye icyo nzi muri ino minsi ibintu birimo kugenda biraba uburyohe. Shamamba nawe we kugira inyemera ngurije uri kugenda Nkuguriye umuneke none utangiye kumbwira gutya. Mbese kuba unguriye umuneke cyatuma ko ugenda uri kumbwira ibintu bibi? Ese ko umaze ubundi wanyiheraho byihorere bro, kanze nkwihorere. Urakomeza ngutya. Urugendo twarugiye. Ujya urabireka we ko byihorere ishama ibyo ntukomeza kubimbwira. Ni bariya. We. Reka nige amambo ndeka nitendere yakuza. Aho. Aho neza. Yes. Nibi wari uko mpagarikira. Iki? Sigara wenyine. Sister, bite? Ni byiza. Amakuru se? Ni meza. Buriya rero ntagukunze. Wankunda iki? Eh? Wankunda iki? Byose. Ni ibihe? Byose ibihe? Ibyo byose. Wabivuga? Ngo. Ukuntu umeze gutyo. Meze gute? Nshaka kubimenya meze gute? Gutyo nyine. Nyine ibyo byose nibyo nagukundiye. Wankundira iki? Nkunda nkanda ubundi. Eh? Nkunda nkanda. Waba uretse. Waba uretse. Nkunda iki? Nkunda iki nkunda nkanda? Ngenda gukundana nawe. Eh, baby please. Please baby. Please baby. Uretse ariko none se ko none uwo wambwiye ko Please baby. Nta soni. Nta soni uhangare uhanga ukamwingegera. Tukame. Ugana wamusohoka ijana kwihorera ugakanga ariko iyo Si umukunzi wanje. Kuva kera wowe n'iyi ngwaga se. Ese ubona ko ampaye umuneke? Kuba wamuneke se urwaye wese ni umukunzi wawe. Kuva ryari kuva ariko reba ibishati nta soni. Wansubiza umuneke wawe. Mu by'ukuri we uhangaye mushiki wanjye we umushukisha imineke. Reba umuneke. Mwari mwabipanze iyi myaka isoni nta soni. Umukunzi wanje. Uyu uba urakara ese akarabira. Umukunzi wanje. Muri kihombe ruhurura. Nundi Twigendere. Twigendere. Uza kwa kubishika wende wese navuze ko nzamunaga. Twigendere muri umukunzi wanje. Umukunzi wanje mureke. Ubusa abakobwa b'iyi minsi bose ni gutya bameze papa. Niba ari gutya ibi bintu bimeze, nta nubwo nzigera nongera no gutereta, sinzanasohoza ndabivamo, ariko we niduhura nzaguha amabuno bwa nyuma. Curika hano. Nibyo byago. Niba kuri ugenda ufata buri wese wese ugashikira ubwo. Ibihe si none si yarambaye umuneke. Zaguha umuneke. Ya none si yarambaye umuneke sinkuriye. So uriye. Sinaguhaye ukanga. None ngiye gufata nkafata igishishwa. None se sinaguhaye ukanga. Ariko ntawe uriye nyine. Kandi nzagutikura. Ahubwo tugende. Tujye. Irangiye ubane ni n'ingigira zose zubonye izo arizo zose. Tugende mwihorere. Twamuretse none twamukubise yagiye. Natwe tugende. Yagiye ko wawumize. Ntawe uriye ariko naguhaye ukanga. None sinaguhaye ukanga. Urumye kangahe? Kabiri. Urumye gatatu. Ni Njye nabara nabaga ndi kubara. Ni inshuro ebyiri. Wawumiraga ukanywa mu mbogo ndeba. Kumva. Ni inshuro ebyiri. Njye kankubwira. Ubutaha ukazajya no gukora ibintu nk'ibyo ukoze hariya mu nzira. None se ni ibiki nkoze ni ibiki ni ibiki nkoze bidakora. Kene ngira nkubwire. Ejo turazinduka. Uzonga kugenda n'urwo rwo kugenda uraca umuneke mo kabiri gatatu. Iyihe nda kuba ndiye umuneke nibyo bikubabaje. Hari ubwo ugira. Nibyo bikubabaje kuba ndiye umuneke. Ugatika urwa mbere ukaruma kabiri gatatu. Ejo bibayeho ntago. Ejo bibaye ntago. Sigo. Kankubwire. Ejo nibyongera nzaguha. Ubwo ni bizahoraho. Nzaguha. Nzahora mu bibazo. Itonde. Utagiye ku ishuri.